uzabana nanjye. Ntereye umusozi nzamuka ngana iwacu mu ijuru, nirengagije ibiri inyuma, oya nsingira ibiri imbere. Sinzasubiza amaso inyuma, oya oya ntumbiriye Yesu, oya oya ntumbiriye Yesu. Iyi nzira nafashe mbonamo ibinaniza, ndashaka kugera ahirengeye, aho numva ndatuje. Nkibuka isezerano ryawe, umbwira ko utazansiga, uzabana nanjye. Mwiriwe neza. Yesu akomeze abahe umugisha, abiteho, abagirire neza nkuko nanjye yangiriye neza, nkaba ngeze aya masaha, nkaba mbashe kuza kugaruka kuvuga ijambo ry'Imana. Narimo numva ino ndirimbo iravuga ngo umbwira ko utazansiga, uzabana nanjye. Ni ukuvuga ngo impamvu Yesu, iyo ndirimbo ntabwo ari nshyashya cyane, ariko niyo muri kino kinyejana ibyo ari byo byose. Ni ukuvuga ngo kuva ku irebwa kugeza uyu munsi, kuko ariho tugejeje, Yesu akomeza avuga ngo humura, sinzagusiga, sinzaguhana, ndi kumwe nawe, ngo nubwo waca mu mazi ngo ntazagutembana, ariko uzayacamo, ngo nubwo waca mu muriro ngo ariko ntuzashya. Bibiliya itwereka Shadrake, Abedenego na nuriya wundi wa gatatu, Meshake, Shadrake na Abedenego babashyize mu itanura ry'umuriro, ariko bawuciyemo ariko ntibashya, kuko bari bari kumwe n'umwana w'intama. Ndabashimiye rero ko mubashe kunkurikira, ababashe kuhagera ndabashimiye, mukore share, musharinge kugira ngo n'abandi baze kumva icyo umwami Yesu yanshyize ku mutima. Nta ijambo tujuru rihora ari rishya, rihora ari inkota, rihora ari ryiza, kandi umurimo waryo ni ukweza, koza no guhindura umuntu. Ndabashimiye cyane, kandi nongeye kubaturira ko mbakunda. Ndabakunda, imbaraga z'urukundo ziri muri njyewe zuzure mu mitima yanyu. Ndabakunda. Uyu munsi rero nabazaniye ijambo rivuga ngo Yesu niwe gisubizo cy'imibabaro y'iyi si. Yesu niwe gisubizo cy'imibabaro y'isi. Umuntu umwe nimugoroba yanganirije arambaza ati ese Anje, ati kumba numva muvuga ijambo ry'Imana, ati ariko kuki kuri iyi si hari imibabaro myinshi? Kuri iyi si hari imibabaro myinshi koko, nanjye ubivuga nagiye mpura nayo. Kuri isi hari umubabaro, hari imibabaro, hari umubabaro, hari imibabaro, kandi y'uburyo butandukanye. Ariko ubundi ukuntu Imana yaremye umuntu, yamushyize muri Edeni, yagiraga ngo igaragaze uko yifuzaga isi uko igomba kuba imeze. Niyo mpamvu bavuga ko Edeni yari paradizo, hari ahantu heza, ariko umwanzi aramanuka agira nabi, yinjirira Adamu na Eva, baracumura. Bamaze gucumura, isi ihita iba mbi. Abongereza bavuga ngo isi yabaye depraved, ni ukuvuga ngo nako umuntu yabaye depraved, yabaye mubi, yagize ububi budasanzwe, aribwo Gahini yahise yica umuvandimwe we. Ngaho tekereza, mwiremwa havuye Adamu na Eva, abana basize, umwe ahise yica uwo bavukana. Urumva ko isi yari imaze kuba mbi cyane birengeje urugero. Kugeza naho Imana yafashe ubwoko bwariho icyo gihe, iburimbuza amazi ku bwa Nowa, iburimbuza amazi, isigaza bakeya kubera ko yibukaga ko umugambi wayo wari ugikomeje. Ubundi inatireroma Imana ishobora kwemera ko plani ipfa, ariko umugambi wo ntupfa. Purpose na plan ni ibintu bitandukanye. Niyo mpamvu ubona haza abahanuzi, yabwiye Eliya ati hari ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayali, kandi Eliya, Yesu aravuga ngo mu byabyawe n'umubiri nta wumuruta niwe Yohani. Bivuga ngo uko biri kose sorry gato ndabona batangiye kunderanja,
buriya si byiza no guhamagara abantu bari kwigisha, ni byiza kubanza tukumva ijambo. Ya so mu byabyawe Imana yashaka kwerekana ko nubwo Eliya yareka umurimo hari abandi 7,000 bitazapfukamira Bayali, kandi iryo jambo riri preza n'ubu ngubu hari 7,000 bitarapfukamira Bayali, bagifite uko Imana igenda ihagurutsa abantu mu mihamagaro itandukanye kugira ngo babashe kuyifasha kumanajinga iyi si, kuko umwanzi yarayisuye. Noneho nababwiye rero ngo Yesu niwe gisubizo cy'imibabaro y'iyi si. Yesu ajya kugenda yabwiye umwami Imana ngo abo wampaye uzabarindire muri iyi si, ngo uzabarinde. Yaradusengeye aravuga ngo abo wampaye, bivuga ngo abamwizeye, abo wampaye uzabarindire muri iyi si. So rero hari imibabaro iva ku bintu bitandukanye, navuga nk'ibintu nka bitatu. Hari umubabaro w'ubuzima bwa buri munsi bw'umuntu uri muri Egiputa utarakizwa. Urumva ngo Abisiraheli ngo baragwira, ngo barababazwaga, Abanyegiputa bababazaga kubera n'ubwinshi bwabo, ngo baragwira, ariko ngo imibabaro yari myinshi kugeza aho Imana yumvishe gutaka kwabo nta n'uwasenze kubera umuniho bari bafite. Rero no mu buzima busanzwe bw'ubu ngo batari byanditswe muri Bibiliya harimo abantu bari muri uwo mubabaro, kuko umwami wabo ni Satani, arabayoboye, arabakandamije. Abo ni abantu bakiri muri Egiputa batarambuka inyanja itukura ngo bakizwe. Abo ngabo barahari, abo nabo bafite umubabaro wabo. Hari n'abandi bantu bafite umubabaro bakiriye agakiza, ariko Imana iremera ko inkamba zibavamo kugira ngo imbaraga za kamere zibarekure. Niyo mpamvu Pawulo yakomeje avuga ngo nshaka gukora ibyiza, ibibi bikantanga imbere. Ni ukuvuga ngo yarakirwana na kamere yari ifashe umubiri we. Noneho hari n'abandi bantu bahura n'umubabaro ariko bakijijwe by'ukuri. Mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 7 harimo amateka y'umugabo witwa Stefani ngo yaratewe amabuye, arinda ava mu mwuka aterwa amabuye. Uwo nawo n'undi mubabaro y'abantu bazi Imana, bakijijwe kandi bazi Imana. So rero imibabaro hano muri iyi si wakwibaza ngo ese umubabaro mbabara ni uwuhe mubabaro? Sibyo? Nuwuhe mubabaro? Ndi hehe? Mperereye? Ese Kristo naramwakiriye? Ese ndacyari muri Egiputa? Ese byibura ndiho ndazira ko nakiriye Kristo? Umubabaro mfite ndiho ndazira ko nakiriye Kristo? Noneho uyu muntu wambajije kino kibazo cyese gituma mwuka yarampereza ino sije, yambajije ngo kuki kwisi ari imibabaro myinshi. Ati se Imana ntikunda abantu? Arambaza ati kuki Yesu yakijije wa muntu wari impumyi, abigishwe baramubaza ngo se ni kubw'ibyaha yakoze, ni kubyabigeye? Arabasubiza ngo ni kubw'icyubahiro cy'Imana. Nuvuga ngo hari n'abandi bababarizwa kubw'icyubahiro cy'Imana. Tubona Lazaro muri iyi si yayibayemo ari umukene, ariko bwari kubw'icyubahiro cy'Imana. Bwari kubw'icyubahiro, nta cyaha yari yarakoze. Ahubwo ngiye nakubaza ngo wowe unkurikiye, wowe umva rino jambo, umubabaro ubabazwa ni umubabaro umeze gute? Kubera ko hari ibintu byagiye bibaho, nge niko mu mwuka wanjye mbyumva. Resama twebwe twarakuze mu myaka yacu, ariko ababyeyi twavutseho bavutse ku mwami w'igitugu, baraterekeraga, bararaguzaga, bakoreraga umwami w'isi, bari bazi gutanga amaturo. Navuga ko bari bazi gutanga amaturo neza, nubwo mu isi yabo bari bazi kuyikoreramo neza. Dufunguye amaso tugize ubwenge, twebwe ntitwatanga ibyo bitambo, kandi igihe cyose batangaga ibitambo n'amaturo bahereza nko mu Rwanda za Ryangombe n'abandi ngiye simbazi neza, ariko baravugaga ngo duhe ibi, ngo ariko ngo abana bacu, ngo nibitagenda gutya ngo abana bacu muzabateze ibi, abana bacu muzabateze ibi. Turakura dufunguye amaso twisanga dufite za karande, turatsikamiwe, tumerewe nabi. Urimo urabyumva? Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo mpura gukiranirwa kuva ku buzukuru kugeza ku buvivu, ngo ariko abankunda byibura wapfuye gufungurirwa keguka gatoya muri ubwo gutsikamirwa, akabwira ati mwami ntabara, Mana ntabara, ngo abo ni abankunda, ngo ariko abankunda bakanshakana umwete barambona. Ni ukuvuga ngo hari abantu batsikamiwe na karande ziva mu miryango bavutsemo, sibyo? Hari abantu batsikamiwe, hari abantu bari muri Egiputa batarakizwa, hari ababashije gukizwa, ariko umwami Yesu arimo arabakuramo inkamba ngo zibavemo,
sibyo? Kuko Bibiliya ivuga ukuntu Pawulo yamaze hafi imyaka 3 yarabaye impumyi. Ni ukuvuga ngo Imana yarimo imukamuramo za kamere n'ibindi byose kugira ibashe kumwemeza imukoreshe. Hari n'abandi bantu bakijijwe bahura n'ibigeragezo kubera ko ari abana b'Imana, abo nabo barababazwa, ariko byibura bo bafite ibyiringiro by'ejo hazaza. Baravuga ngo even if tubabazwa, turabizi. Mu Baheburayo 11 bari kuvuga intwari zo kwizera, hari ijambo nkunda cyane, baravuga ngo abo n'isi ntibari bakwiriye nuko bayibamo kubera ubwiza bari bafite. Abo n'isi ntihari kwiriye ko bayibamo. So rero kugira ngo uyu misiyo twahawe kuri isi tugomba kuyikora. Nta muntu wageze kuri isi ugomba kwisubizayo ngo asuye aho yaturutse ko ntitunahazi, ariko ikintu kiriho cyo iyi si tuyiriho kandi tugomba kuyibaho neza, kandi tukazayivaho tuvuga ngo narwanye intambara yo kwizera, ngo ikamba ry'ubugingo tuzaryambara, ngo ibindi tubisigiye umwami. Niyo misiyo dufite yo kuva kuri iyi si tuvuga twatura ukwizera kwacu. Tuzabigeraho gute rero? Yesu niwe gisubizo. Yesu niwe gisubizo. Hanze ya Kristo, hanze ni habi. Mu gitondo numvishe ijambo Apotre Gitwaza yavuze, hari ahantu naryumvishe, ntago ngira ngo ushaka kwari yaratambutse, avuga ngo mu rusengero, ngo muzana abana mu rusengero. Noneho mu byahishuwe haravuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi. Ni kuri iryo jambo rivuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi. Nuvuga ngo mu bifatika, mu nzu y'Imana niho hari amahoro. Mu byo tubonesha amaso, mu nzu y'Imana niho hari amahoro. Mu buturo bwa Kristo niho hari amahoro. Hanze hazaba iki? Imbwa n'abarozi. Nizere ko utifuza kuba hanze, kuko umuntu uri hanze ya Kristo niho ubuturo bw'imbwa n'abarozi batuye. Niko iryo jambo ry'Imana rivuga, biri mu byahishuwe ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi. So rero dusange Kristo, inkuru nziza. Yesu ajya kugenda aravuga ngo abo wampaye ubarindire, ubarinde, kuko yari azi ko umwami w'isi ari mubi. Abo wampaye. Ntari cyanditswe kiba muri Ezekiel kivuga ukuntu Satani ngo yari umwe mu bakerubi, ngo yari umwe mu bakerubi, ngo yari afite injyana ngo zo kuririmba muri we. Ni cyanditswe niba kiri 17 gutyo, gice cya 17 niba ntibuka neza. Nuvuga ngo kuba Yesu yaragiye kuva mu isi akavuga ngo abo wampaye ubarinde, nuko yari azi ko imbaraga yari ngo yari umutware, ngo yarindaga ubwiza, ngo gukiranuka kw'Imana, yarindaga hejuru isanduku y'Imana. Niko icyo cyanditswe kivuga. Nuvuga ngo Yesu azi ububi bw'uriya mugabo. Uriya mugabo yasize aziritse, azi ububi bwe, sibyo? Nawe utekereza igihe iremwa ryatangiriye, ugera igihe Yesu yaziye, nibwo Yesu yasubiye ikuzimu ajya kwaka urufunguzo, ajya kwaka ubutware. Umwanzi yari yaranyaze umuntu, ubwiza bw'Imana bwari buri mu muntu, Imana yari yashyize mu muntu imurema, nibwo Yesu yasubiye kumwaka. So rero Kristo niwe byose. Agiye no kugenda aravuga ngo mbahaye amahoro, mbahaye ubutware mu ijuru no mu isi, naratsinze. Bibiliya ivuga muri Yohani wa mbere 4 umurongo wa 4 kugeza kuri 6 aravuga ngo kandi ngo bana bato, ngo mumenye ko uri muri mwe aruta cyane uri mu bisi. Uri muri mwe yaranesheje, uri muri mwe yaratsinze. Yohani rero igice cya 16:33 aravuga ngo muhumure nanesheje isi. Ngo ku isi muzahura n'imibabaro myinshi, ngo ariko muhumure nanesheje isi. Niyo nkuru nziza numva nambazaniye kano kanya, ngo muhumure Kristo yanesheje isi, ngo muzahura n'imibabaro myinshi. Ahandi muri Yesu avuga ngo nuca mu mazi, ntabwo bigeze batubwira ko tutazayacamo, ngo ntazagutembana, ngo ntuca mu muriro. Icyo Imana ishaka nuko tuyizera. Muri no minsi maze igihe mfite akantu k'akareverasiyo kambwira ngo ukurikije igihe navukiye ukageza ku myaka ndi hano uyu munsi, imyaka mfite, ngaho tekereza uburinzi Imana yampaye ukuntu bungana. Utekereze uburinzi Imana yampaye ukuntu bungana. Nawe urebe kuva uri umwana. Hari amateka ababyeyi bakubwira bati, ababyeyi banjye bajya bakunda kumbwira ko navukiye amezi 7. Barambwira papa ajyaga akunda kumbwira ngo twaramurebaga muri kuveze, ngo tukavuga se n'imbeba yavutse niki. Urumva ko umwanzi yashatse ko mvaho ntaragera no ku isi. So ndakura
nza kuba imfubyi n'ubuzima burebure. Sandrine ndagusuhuje, Imana iguhe umugisha. Urumva ndakura, ariko nahuye n'intambara nyinshi, nabanje kuba mu isi y'umwijima, aho ngaho ba data bavukiye, aho ngaho ndwana na kaza karanezi wacu, nza gukizwa, ndwana no kwambura umubiri, kurwana nawe. Satani ntaba ashaka ko ukizwa ngo uhite we wuzuzwa umwuka wera. Urakizwa ugatangira none kwambura umwambaro w'isi, ushyira hasi, ushyira hasi, ushyira hasi, Imana igenda ikwambika imbaraga. Niyo mpamvu umwuka wera ahita agatangira agakora umurimo, akagukoramo umuriro. Ya ndirimbo avuga ngo umvuga uti inkamba zimvemo, ngo urebe mu bwihisho bw'umutima wanjye. Hahandi umva umwuka wera agenda agufasha kubohoka, urakamuka. Hariho n'abandi bababarizwa, baba ari abamaritiri, bababarizwa Kristo, bababarizwa ibyo bemeye, nko mu bihugu by'Abarabu tumaze igihe twumva ibintu biri kuhaba. Hari abantu nabonye bashyize mu mashashi kubera ko bemeye Kristo. Abo nabo bababarizwa kwizera kwabo. Ariko Kristo ajya kugenda aravuga ngo muri iyi si muzahura n'imibabaro myinshi. Mvuga ngo ntigeze atubwira ko iyi si ari nziza, ngo kandi iyi si ngo kuko itankunze ngo namwe ntizigera ibakunda, ngo ariko muhumure nanesheje isi. Sibyo, ngo hari ahantu muri Luka havuga ngo nabonye Satani ngo amanuka ngo nk'umurabyo. Yavugaga ubugome Satani yamanukanye, ngo nabonye amanuka nk'umurabyo, ngo ariko muhumure ngo nanesheje isi. Murumva, ngo muhumure nanesheje isi. Ni ukuvuga ngo yaraduteguje, yatweretse nta kintu atakoze. Kandi ikindi kintu Kristo cyamuzanye ku isi cyiza ni uko yaje kutumenyekanisha imbaraga z'Imana. Ni ukuvuga ngo imbaraga Imana yagaragaje yambutse inyanja itukura Abayisiraheli ntibigeze babifata as ikintu cy'umumaro. Babitesheje agaciro. Babonye inyanja icikamo kabiri, babona inkingi y'umuriro imbere mu ijoro, ku manywa babona igicu, bariye manu, babonye ibintu bidasanzwe ku buryo batibutse n'imibabaro bagize muri Egiputa. Ntabwo bigeze bizera Imana, ariko Kristo araza aratubambirwa, aravuga ati muhumure nanesheje isi. Yaramaze kwerekana imbaraga z'Imana, kuko hari n'ubwo yakoraga ibitangaza Abafarisayo n'Abasadukayo bakavuga ngo ese ni Imana imukoresha cyangwa afite izindi mbaraga. Sibyo, bivuga ngo ntibari bazi imbaraga z'ibitangaza. Ni ukuvuga ngo Imana yagaragaje imbaraga zayo muri Egiputa, ibakura muri Egiputa. Imana igaragaza imbaraga zayo Kristo aje ku isi, kuko Kristo yaraje akora ibitangaza pe. Mu myaka ye mike yamaze kuri iyi si yakoze ibitangaza, amaze no kugenda abigishwa be basigara bakora ibitangaza. Ariko ibyo byose kugeza n'iyi saha ntago biremerwa. Abantu babyemera nabo umwuka wera yagendereye. Na n'ubu niyo mpamvu ndi kuvuga, hari n'undi uri kuvuga hano hakurya na hehe akivuga imbaraga za Kristo. So rero mureke twizere Kristo, nta handi hantu hari ubuhungiro. Nababwiye ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi. Wa muririmbyi yavuze ngo hanze ni habi, ngo garuka wisubirayo, ngo wisubirayo, ngo garukira aho ngaho. Sibyo? So rero ndagira ngo bamenyeshe ko nta buhungiro bundi usibye Kristo. Kristo wenyine niwe buhungiro, niwe mahoro, niwe gisubizo, niwe uduha gushira amanga. Njya nibuka ukuntu ndi kwiga igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, nabonye ukuntu urumva, nabonye ukuntu abigishwa bakubiswe, barateragiranye amabuye iki, bamwe bashyira mu mavuta bagira gute, ariko bakomeje kuvuga Kristo, bakomeje guhagarara ku ibuye ryanzwe n'abubatsi. Baravuga bati twebwe ntaho twakuvaho, twajya hehe? Barinze banava muri iyi si bakivuga kwizera kwabo. Mureke natwe ariko tubigenza, kuko ikirenge bakandagiyemo. Bibiliya iravuga mu Baheburayo ngo dufite ikibaya cy'abahamya benshi. Nta excuse nimwe wavuga ngo ntusenga, nta excuse nimwe wavuga ngo iwacu byagenze bite. Hari umuryango umwe wonyine, ni Kristo. Ni Kristo, niwe nanjye naje kubabwira, kuko nanjye niwe wandokoye, niwe wankijije, Noneho Yesu aravuga ngo yabanje kubabwira ngo muhumure nanesheje iki. Si arababwira ngo uri muri mwe aruta cyane uri mu bisi. Hano muri Luka igice cya 10:18 arababwira ati nabonye Satani avuye mu ijuru agwa asa n'umurabyo. Nuvuga ngo yaramwiboneye n'ubugome bwe. Ariko arababwira ngo dore mbahaye
ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose. Muhumure, uri muri mwe aruta cyane uri mu bisi. Kristo uri muri mwe ashoboye ibi byose. So rero nutamuzi reka mwakire, mukayandaje tumwakire. Nuri mu bugaragwa bw'uko yakiriye Kristo akaba cyambura wa mwambaro wo mu yindi si, nawe nakomere. Kristo uri muri mwe wowe azagutsindisha. Kristo ntajya atsindwa. Kristo sindumva aho yatsinzwe, kuko ngewe yandwaniye intambara zirenze 1000. Kristo ntajya atsindwa, urumva? Ariko iki cyanditswe kandi ngisome nkirangiza avuga ngo kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Yaduhaye asihanze. Ariko yarabwiye ati ibi ni byiza muzatsinda iyi si, ngo ariko mwishimire yuko ntimwishimire yuko abadayimoni babumvira, kuko yari amaze kuba ubutware bwo kwirukana abadayimoni. Ariko arababwira ati ntabwo aricyo cy'ingenzi cyane, ntimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Kuko nk'umuntu wahaye umuhamagaro w'ubuganga cyangwa w'upilote cyangwa w'upopiste, uwo nguwo ntabwo yirukana abadayimoni, akora umuhamagaro we, akoresha italento ye neza. Ariko Kristo aravuga ngo ntimwishimire ko abadayimoni babumvira, ntimwishimire ko mukora ibitangaza, ahubwo mwishimire ikintu kimwe, yuko izina ryanyu ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Nicyo kintu cy'ingenzi, kuko iyi si nababwiye ngo tuyiriho, ntaho turi buyikwepere. Kugira tuyibeho neza rero tubane na Kristo, tureke Kristo ature mu mitima yacu. Ndabashimiye cyane. Reka ababishaka bumva koko bemejwe n'ijambo basubiremo aya magambo ngo Umwami Yesu Kristo, uyu munsi ndakwizeye, ndakwakiriye, umbabarire ibyaha byose nakoze. Amaraso yawe yoza umutima wanjye, yoza umubiri wanjye. Ibyakera birarangiye, mpindutse icyaremwe gishya, mpindutse umwana w'Imana, mpindutse umwami n'umutambyi. Ishyanga ryera nemeye kumbera umwami. Nkuwe mu gitabo cy'urupfu, nanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Maze abana b'Imana bera bakavuga ngo amena, tukamwakira akaba aje mu bwami bw'ijuru, akaba abaye umwana w'Imana. Ndabashimiye kandi ndabakunda. Umwami Yesu Kristo akomeza abiteho, Umwami Yesu Kristo akomeza abagirire neza. Ineza yose ibaho yo mu ijuru isakare mu mitima yanyu, igere mu buzima bwa buri munsi. Imana ihaze kwifuza kwanyu, ariko ikirushaho reka imbaraga z'ubwami bw'Imana buganze imitima yanyu. Ikirushaho reka amazina yanyu yandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Njye nabasha kuvuga n'ibirenze ibi, ariko Umwuka Wera atahe kuri buri mutima wa buri muntu. Ndabashimiye cyane kandi ndabakunda. Shalom shalom.